ariko umuntu uri kuri kigani wibaza impamvu four square kwa masengo hadafunze wibaza impamvu katedrale kiriziya zimwe na zimwe zidafunze wibaza impamvu Zion Temple kwa Gitwaza hadafunze ngo ndikuvuga mu mujyi wa Kigali wibaza impamvu Noble Family Church kwa Minyone kwa Julienne kwa nahandi hadafunze ese hafunze ho mbere yuko tuvuga kuri itangazo banza wumve ino message umukuru w'igihugu yatambukije reka mbabwire naho nabonye nyine bavuga ko niba ari nko mu mujyi ubwawo bafunze 77 mu mujyi wa Kigali ubwo ne za bohors zitanga amazi ntanizo dufite 77 ashwe ikindi kintu cy'umusaruro tugereje kuri 77 muri ruya mujyi ni iki ni amafactory turayafite aha ariko amadini 77 mwarinze no gufunga ubwo bivuze ngo nakajagari akajagari kabaho kubera uko system iteye uko iriho kabaho bitewe n'ikintu kibuze mu muco w'imibereho n'imikorere ariko reka nkwereke akajagari nk'akariya kaba ahantu h'ubwoko bubiri kaba ahantu abantu bakize barenzwe bikageraho umuntu yikorera icyo yishakiye hello friend and family Jean Baptiste ngibisanzwe kuri no Jean Baptiste official nyuma yo kufunga isengero abanyarwanda twa tuzi ko ari iby'agateganyo ari ibisare bisabwa abanyarwanda abakuriye amatorero atandukanye bazubahiriza kugira ngo ifusengero zifungurwe ku mugaragaro noneho ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu isohoye urutonde rw'amatorero atazigera afungurwa muri iki gihugu ha umva ko noneho twigenje iri ni itangazo ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu isohoye nonaha igaragaza amwe mu matorero atazongera gukorera muri iki gihugu cyacu cyangwa se yagiyeho ku buryo unyuranyijwe n'amategeko akaba adafite ibyangombwa biyemerera gukora by'umwihariko gukorera muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda banyarwanda ibi byo noneho turabivuga gute twarimo dutaka tuvuga ngo barimo baradusaba ibisabwa tuzabyubahiriza adusubire mu masengero dusubire mu matorero ariko noneho byamaze kugaragara ko hari abakristo bagomba kwiyakira batazongera gufungurirwa imiryango cyangwa se byanaba ngombwa kuri bo mu buryo bwabo bwo kwemera Imana bakaba bagana andi matorero atigeze afungwa burundu ariko aya matorero agera kuri 43 byamaze gutangazwa ku mugaragara ko atazigera afungurirwa imiryango wavuga ngo aya matorero ubundi nayahe amatorero ubundi yagiyeho ryari aya matorero ubundi akomoka hehe ku buryo bagomba no kuyafungira banza mugiyumve iyi message bigeze pasteri Rutayisire Antoine yageneye reka tuze igihugu cyacu aha mu Rwanda amasengesho twasengaga muri 94, 95, 78 dusengera igihugu dusengera intambara y'abacengezi dusengera n'abayobozi twarabatumiraga bose bakitabira ariko usanga abantu ibyo bintu by'Imana by'Imana turi busy hari abantu twareba muje bavuga ngo ariko iyo Mana muvuga ngo yatabaye u Rwanda ngo na leta nayo ni uri ibi nkuko rero twari tubibabwiye
reka tuganire tugaruke kuri aya matorero agaragara kuri uru rutonde cyangwa se kuri iyi baruwa yafunzwe burundu. Mu by'ukuri itorero rya mbere ndi kubonaho ni itorero ngo ry'abagorozi. Bafandimwe itorero ry'abagorozi, abarizi abazi aho ryari riherereye, murarizi abazi uko rikora, murarizi. Turagenda tuvugamo makeya, namwe muze kumfasha mugende musoma murebe bamwe murebe ko hatarimo amatorero yanyu bagiye bafunga. Ibi rero nyine ni wa mwanzuro, ndetse tunategereje ko hari indi myanzuro izagenda ifatwa mu rwego rwo gukomeza kunoza imitangire ya serivisi ijambo ry'Imana mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Tukabonaho ku mwanya wa kabiri turaza kuhasanga abakusi. Nge harimo nabonye ari ubwa mbere, amazina yayo nari nyabonye ari buze no kungora kuyasoma, niyo mpamvu mwumva ndi kugenda nterwa ngo abakusi. Abantu rero basengeraga muri iri torero ry'abakusi, murabyumva ko itorero ryanyu ko rishobora kuba ritazongera gukorera muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. So dukomeze. Harimo amazina mana yanjye yacanze abarokore sinzi niba ari ADPR, muze kumfasha muri comment mumbwire. Gusa harimo abarokore, hakabamo abanywa gakeya naryo ntago narindizi ko hari muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ni menshi twagiye tubona, murayabona, intwarane isoko ihoraho, isoko ibohora, isoko imara inyota. Ni menshi cyane, ntago twavuga ngo tuyarondore. Namwe mugende mudufasha musome murebe ko mushobora kuba muri mufitemo namwe amatorero yanyu bagiye bafunga burundu. Gusa nuza gusanga itorero ryawe riri kuri uru rutonde, umenye ko iryo torero bigoranye kuzongera kuryumva muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Igihe cyose ribuze kurisanga kuri uru rutonde biragoye ko azongera kuryumva, kuko usome neza ruguru title y'iyi message cyangwa se iyi baruwa uraza gusobanukirwa neza impamvu. So rero reka mbabwire ngo ibi bintu turi kubona ntitubifate nk'aho ari ikintu cyabaye kidasanzwe cyangwa se kibi, n'ubundi byari biri muri gahunda y'imiturire, gahunda y'imiyoborere yo guca akajagari, ndetse n'ibindi byose mushobora kuba mukeka ko biri mu murongo utari uwabyo. Mu minsi iri imbere muraza gusanga nabyo byagiye mu murongo wabyo, kuko biri muri gahunda igihugu cyemeje kugira ngo gishyire ku murongo. So rero bakristo bavandimwe cyangwa se banyamatorero banyamadini, tugane inzira ya nyayo kandi tumenye ibyo tugomba gukora by'ukuri. Umva icyizi isengero na ba nyirazo bagamije. Abantu bavugishije ukuri, ayo makanisa amwe yagiyeho kugira ngo abantu bakamure na duke abantu bafite bibonera umutungo wabo. Zimwe mu nsengero igihugu gishaka kuzubakwa mu gihugu cy'u Rwanda, ndi kugenda ba amafoto yagiye agaragara hirya no hino, dore amafoto, kandi ngo zubakwe ku buso bugaragara. Urusengero rugiye ruhagaze muri hegitari byibura kugira ngo nyine babone ubwisanzure. Rero abantu bafite amatorero, dore ngayo nguko, mutangire mushake amafaranga mwubake insengero nziza, insengero zigezweho.